umutoza hari ingingo avuze ikintu gikomeye cyatunguye abafana ba Rayon Sport. Ese koko Rayon Sport yabigiye kwinjira mu mwaka mwiza kurusha indi yose yaba yarabayeho? None hari ingingo Francis Christian yavuze amagambo akomeye cyane nyuma y'uko Gikundiro ikomeje gusinyisha abakinnyi umwe inyuma y'undi gutyo igenda bagerekeranye. Abafana bamaze kurota ibikombe ariko hari byinshi cyane bitarajya ahagaragara. Abakinnyi bashya bamaze kugera muri equipe ya Rayon Sport. Impamvu hari ingingo afite icyizere gikomeye cyane, amabanga ari gutegurwa mu ibanga rikomeye, uko Gikundiro yiteguye CAF Confederation Cup. Ibi byose nibyo tugiye kureba muri iyi video. None iyi niyo Rayon Sport ikomeye kurusha izindi zose zabayeho mu bihe byayo? Ese hari ingingo koko ibyo yatangaje byatumye bacika ururondogoro byaba ari byo? None niba ibyo yavuze byaba ari impamo, abafana ba Rayon Sport bashobora kubona ibihe by'amateka bitigeze bibaho mbere. Ibi byose nibyo tugiye kureba muri iyi video. Reba rero nimba warakoze subscribe, ubundi ukande like, mwinjize muri izi nkuru z'ibyatangajwe na Haringingo Francis Christian Mbaya, umutoza w'umurundi bizwi ko ari umutoza w'umuhanga kandi utajya ubeshya. Ubundi mu gihe abafana ba Rayon Sport bakomeje gutegereza n'amatsiko menshi uko ikipe yabo izitwara mu mwaka utaha w'imikino, amagambo aheruka kuvuga cyane n'umutoza Haringingo Francis Christian yasize benshi cyane bibaza nimba koko hari ikintu gikomeye cyaba kiri gutegurwa mu ibanga rikomeye muri equipe ya Gikundiro Isaro ry'Inyanza. Uyu mutoza w'umunyaburundi cyangwa se w'umurundi yavuze amagambo akomeye cyane atarasanzwe yumvikana muri ruhago nyarwanda. Icyambere yatangaje ko umwaka utaha ushobora kuzaba ari umwaka umwe mu myaka myiza Rayon Sport yigeze igira kuva yashingwa. Aya magambo aje mu gihe Rayon Sport iri gukora ibikorwa bikomeye ku isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi. Mu minsi mike gusa iyi kipe yamaze gusinyisha abakinnyi benshi kandi bafite amazina akomeye muri shampiyona y'u Rwanda. Ibi byatumye abafana benshi batangira kurota ko ikipe yabo koko ikomeye kandi ishobora guhatanira noneho ibikombe byose bikinirwa mu Rwanda ndetse na CAF Confederation Cup. None ni iki gituma hari ingingo afite icyizere gikomeye bene aka kageni? Amakuru ava imbere muri Rayon Sport agaragaza ko imyiteguro yatangiye kare mbere y'uko shampiyona irangira, mu gihe andi makipe agitegereje kureba ko ibintu bizagenda. Rayon Sport yari yaratangiye gukora ubushakashatsi ku bakinnyi yifuza ndetse inategura uburyo izakina mu mwaka mushya. Ikindi cyazamuye icyizere muri iyi kipe nuko yabonye umuyobozi wa tekinike mushya, Chief Technique. Uyu muyobozi bivuga ko afite inshingano zo kubaka ikipe ikomeye mu bakiri bato kugeza ku ikipe nkuru. Ni gahunda Rayon Sport yari imaze imyaka myinshi ishakisha ariko itarabasha gushyira mu bikorwa neza. Haringingo Francis Christian bakunda kwita Mbaya yavuze ko bahisemo kubanza gushora imbaraga mu bakinnyi b'Abanyarwanda. Kuri we ikipe ikomeye yubakwa n'abakinnyi b'igihugu kuko aribo yumva umuco w'ikipe kandi bakaba bafite urukundo rwihariye rw'ibara ryarwo. Abasesenguzi b'umupira bavuga ko iri ari ibanga amakipe menshi akomeye muri Afurika yubakiyeho itsinzi. Ubundi iyo ufite urufatiro rwiza rw'abakinnyi b'imbere mu gihugu, abanyamahanga baza basanga ibintu byubatse kandi bagatanga umusaruro urenze. Icyakora nubwo Rayon Sport yamaze kugura abakinnyi benshi, amakuru avuga ko ibikorwa bitararangira. Haracyategerejwe abanyamahanga bashya bashobora gutungura benshi. Aha niho abafana benshi bahanze amaso kuko aribo bashobora gutanga itandukaniro rikomeye mu marushanwa mpuzamahanga. Muri uyu mwaka Rayon Sport izakina amarushanwa ya CAF Confederation Cup. Ni amarushanwa asaba ikipe ikomeye ifite ubunararibonye ndetse n'abakinnyi bafite uburambe mu gukina aya marushanwa. Ibi nibyo bituma ubuyobozi bukomeje gukora iyo bwabaga kugira ngo iyi kipe izaserukire igihugu kandi yitware neza. Nyamara hari ikibazo gikomeje kwibazwa n'abafana. Ese abakinnyi bose bazabasha guhita bumvikana vuba? Ese bazakina ikipe imwe cyangwa bizafata igihe kirekire kugira ngo bubake ubwumvikane?
Ni ikibazo gikomeye kuko amateka agaragaza rero ko amakipe agura abakinnyi benshi icyarimwe akenshi ahura n'imbogamizi zo kubaka ikipe ikina nk'umubiri umwe. Ariko hari ingingo we agaragaza ko yabitekerejeho kare ndetse ko imyiteguro yatangiye hakiri kare kugira ngo ibyo bibazo byose bitazabaho. Ubu kandi ku rundi ruhande abanyamuryango n'abafana ba Rayon Sports bafite amaso ahanze ku buyobozi nyuma y'imyaka myinshi yo guhatanira igikombe, ariko hakabaho ibihe by'ibyishimo n'ibyo kwiheba. Ubu benshi bifuza kubona ikipe ishobora kongera gusubirana ubuhangange n'icyubahiro byayo nk'uko babihoranye. Amagambo rero ya Haringingo ashobora kuba ubutumwa bwo gutanga icyizere, ariko nanone ashobora kuba ari isezerano rikomeye rizasaba ibisubizo ku kibuga. None koko uyu mwaka utaha uzaba uwo kwandika amateka mashya muri Rayon Sports? Ese abakinnyi bashya bazahindura isura y'iki kipe? None abafana bazabona ibyo bamaze igihe bifuza? Ibisubizo byose bizatangira kuboneka mu mezi ari imbere, ariko kandi ikintu kimwe ntawagishidikanyaho, icyo ngicyo ni uko Rayon Sports yatangiye urugendo rushya kandi amaso y'abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda yose ari kwireba. Niba hari ingingo rero yavuze ibintu by'ukuri bizasobanuka kandi bizasohora, bishobora no kuba intangiriro y'ibihe bishya byo kuzongera gutuma Gikundiro iba imwe mu makipe akomeye kurusha andi mu karere ndetse no muri Afurika.